Jupas 转转，Wakanda base, party time, jungle time, show time, another day, another vibe. Twende basi. Hey. Rock, Blessed Man, the Prophet, Mr. Rocket, Chipumba Man, Ambassador, Troubleshooter, Dr. Mugasobanwe, Nabii wa Mungu. Mukunda abantu banje ndetse ifura y'u Rwanda Rudahigwa, mzee wa kazi asiyecheza na kazi wala na mahari, intare batinya, alongside Chapa Chapa Muchapa Kiwanjani. Wakanda base, there for you today. I can bantu bakuru sasa twitangire episode ni kabiri, ni Krishna Mohan. Mbibutse neza website wa eshatu wakanabasefilms.com. Twine basi, ikaze na karibu. Hi si byose dutangiye ahangaha. Mwibuke umusore yarekuwe mu mazi ndetse umukobwa agiye kumutabara. Hey! Yaje kureba ko yamutabara, aramufata. Umusore aramureba, umukobwa nawe aramureba kama mbaya mbaya, oringa oringate, agomba mutabare. Ntabwo amuzi, bahuye gutya bugenzi. Hey! Yamugishije hejuru. Bantu banjye, niyo mpamvu babwira ngo reka ukwiye kumenya koga mu mazi magari. Hey, wicunge, wicunge. Yamuzanye ahangaha. Rwanda bashungereye. Umeze neza se? Yego, tumeze neza. रहे हो? Hasi mwebwe, ikibazo ni iki? ये सर बस गिर गए थे पानी में। Yaraguye mu mazi gusa, nonaha ameze neza. खड़े हो? Hasi mwebwe, ikibazo ni ikihe? Pani- Yaraguye mu mazi, nta kintu kibazo. Yes. Ubu aka kanya ameze neza, mwigendere. Abantu bari bashungereye umukobwa atabaye umuntu atazi gusa w'ibogari. Hey! Kuba akagira umutima mwiza. एहसान नहीं मेरा। Aha ntabwo ari faveur, ni inshingano zanjye. कोई और भी होता ना। Nanabikora buri muntu uwo ari we wese. ये सब इसीलिए Ibi ni kwivuga bitewe n'uko nzi neza ko बोलने वाले हो ना। ugiye kumbwira ngo तुमने मेरी urakoze kuwutabara ubuzima bwanjye, मैं कैसे ndetse ngo nakwitura nte ku byo unkoreye. पहले ही बोल दिया। Niyo mpamvu mbikubwiye nyine. ऐसे Ariko nanone twebwe mfite inkuru. तो खुद ही सब Imana yacu Krishna ifasha buri muntu wese hano mu murwa. ऐसे कैसे डूबने देते? Ntabwo ari gutuma urohama. अपने दूध को Kohereje intumwa yayo nyine, ari njyewe. Umukobwa ari kwikina. Hi? आप Ariko nanone se तो utuye he? Boradia road. Njye ntuye hafi n'umuhanda wa Baradiyo. के पास। Hafi nyine na highway. ठीक आप Sawa. चलिए। Reka makugeze. आइए। Tugende tugarukanga. Umuvandimwe we musaza we bamupfugiye ahangaha. Hey, kandi afite ikizami. Mufungure ahangaha, ndabinginze. Ese hari umuntu unyumva? Inshuti zanjye zamfungiye aha, muntabare, mfite ikizami ngomba gukora. Umwana aratabaza, sinzi niba abona ubutabazi, ariko katurore ni cya ari n'ibitama. Mushiki wanjye uri hehe? Mushiki wanjye uri hehe? Kome mushiki we ari hano, afashije umuntu. अब तुम ये भी कहोगे कि तुम्हें पहले से ही पता था? Ese ugiye kumbwira ko wari uzi ko biriya biri bube? इतने भी free Ndetse ukaba ugiye kungeza aho ngiye? नहीं है कृष्ण। Oya, ntabwo afite igihe kinini gusa. वो तो मैं उसी तरफ जा रही थी। Ni uko iyo nzira nyine छोड़ दूं दरअसल ngiye bunyuremo, hari ubukwe buhambaye ngiye kujyamo. आए हुए हैं। Hari umuntu w'ingagari ugiye kuza uturutse muri Mumbai. कराने। Ndetse ngo ni ubukwe bwa Ariyamani wari kuvuga, bari kumwe. He, सुना है वो थोड़ा खड़ gusa numvise ngo agira amahane pe. है। एक सेकंड, क्या खड़ूस? Agira amahane hi. तो कह रहे थे कि रोटी से ज्यादा उसका मुंह फुला हुआ Wanditse bajya bavuga ngo iyo yarakaye ngo arira nk'akana, ntazi ko bari kuvuga bari kumwe. देखिए, planning का local contact. Nyine nagize agakontara ko gukorera udufaranga muri ubwo bukwe. Dwarka में मुझसे Urabizi, muri iyi karitsiye ni njye wa mbere hano i Nyamata. थोड़ी शादियां होती है द्वारका। Hano rero hajya habera amakwe make. अच्छा गा लेती हो तुम। Nabonye uririmba neza, mwibuke yigeze kumwumva. आपको अच्छा लगा? Wabikunze se? Ndati yego. गाना गाना पसंद है आपको? Nawe se ukunda kuririmba? मेरे पास ना कर्ज Kivuga ngo ukunda kuririmba. Zaro. Ese yibuka urwandiko se yanditse को चुकाने के yiyahuye? Ese. Avuga ati nta mafaranga afite, nta nubwo ushaka kubaho muri ino si nyuma y'iki gisebo. इसलिए मैं घर छोड़कर जा रहा हूँ। Niyo mpamvu rero mpunze uru rugo, ni nk'igikomere ku buzima bwe. मेरा card. Hanga ngo mfite agakarita. तेरहवीं नौकरी सबकी Hose nyine nagakoze, ni ukuvuga ngo yikoreraga business card akandikishije intoki. Party catering Njye ntegura ibirori, खाना सब कुछ करवा लेती हूँ तो nkanabatekera, ndetse n'ibintu by'imiziki buriya ndabafasha. She's special connect. Ndetse n'isano rya hafi n'Imana Krishna. हाँ, वो द्वारका की special भजन Ndetse n'ibindi bihambaye birimo bya bajani. सकती हूँ। Simbirimbamo neza rwose. तो Uramutse unyeneye wazampamagara. Card भी तुम्ही ने बनाया। Ese ni we wikoreye ikarita? तो क्या ऐसे ही काम Ah, siko numvishe ngo abanyamwuga bakora se? हुई नहीं तो मैंने Ntabwo nkaza cyane, niyo mpamvu nakikoreye. Ntabwo urakara, ariko hariya uzaba umuntu uhambaye. ये बैठिए। Icara kuri pikipiki tugende. मेरे कपड़े बदल लेना, नहीं तो सर्दी लग जाएगी। Tuhindura imyenda ugeze mu rugo aza gukonja. Sore ntabyumva. सोच रहे Ese uratekereza iki? पीछे नहीं बैठ सकते। Ngo ntabwo uri bwicare inyuma yanjye. दिया Nta n'umugi w'Imana Krishna. के नाम से पहले Ibaza n'Imana Radha भी राधा मैया का नाम लगता है और नारायण ivugwa inyuma y'Imana Krishna. Ni ukuvuga ngo Krishna ubundi ni Imana y'umugore. से पहले लक्ष्मी जी का, तो लड़की के पीछे बैठने Ntacyo bitwaye rwose kwicara inyuma y'umukobwa, ntabwo biri kwangiza icyubahiro cyawe. का टाइम नहीं Ntabwo uri gutinda cyane. मुझे नहीं। Ntabwo uri buntu ngushe se. Sawa, icara aha ngaha. Amuha akarifuti. Agiye kumukoraho. I'm okay. Mumbabarire, meze neza. Sawa rwose. Umukobwa afashije umuntu atazi. Tugaruka aha ngaha. बता। Dore gakara. का ब्रांड क्यों नहीं लेके आए? Ko nakubwiye ngo ushakire intebe yo kwicaraho bityo. Sir, आपको तो पता है ना। Nkuko bizi nyine boss, aha ngaha ntabwo ziba zihari. मांगा होता तो जमीन आसमान एक करके लेके Muri ariya mani yabisaba ntabwo ari kuboneka. Ibyo birahagije gakara. क्योंकि वो है इस लायक। Twari gushaka iyo ntebe y'umusego imeze neza bitewe n'uko ariya mani arayikwiriye. Dore gakara, dore gakara, genda sha genda. Isi yavuyeyo. क्यों? Kubera iki se? मैं लायक नहीं हूँ? Njye ntabwo nkwiriye ibyiza se papa? और मुझ में Njye na ariya mani dutandukaniye he? है बेटा। Itandukaniro umuhungu wanjye rero. का ख्याल रखता है। Ariya mani yita ku isano cyane, ariko gukoresha amasano cyangwa wangiza abantu. हादसे से बचे हैं हम। Uyu munsi twarokotse impanuka ihambaye. भगवान का शुक्रिया अदा करने के बजाय Nk'abagashimiye Imana ni guteza akavuyo. चाहिए तुम्हें Wagakwiye gupfunwe n'ibyo wakoze. कि हम लोग यहाँ वेकेशन मनाने नहीं आए हैं। Kandi umenye ko tutari mu karuhuko. आए हैं Turi hano mu bukwe bwa Anani, ni ubukwe bwa mushiki wawe. के साथ। ओफो, stop it Kundan. Cyane rwose, ariko bireke Kundani. मतलब आप कोई मौका नहीं छोड़ते ना इसमें कमियां निकालने के लिए। Hasi we ntabwo ujya ubura kwita ku makosa ye. पुत्र में खूबियां बता दीजिए कि Hasi wajya umwimbwira ingeso nziza byibuze afite. Uyu ni umuhungu wanjye. ये खूबी काफी नहीं Gusa ntibihagije nyine, si ingeso nziza. है। Haracyari muto. पूरी तरह नहीं जिएगा तो कब जिएगा? Hamuretse akabaho ubuzima yifuza. He wants to have a good. Kuba yumva yifuza kugira ibihe byiza mu bukwe bwa mushiki we bigutwaye iki? Aryaman के Ariko icyo witwaye witayeho ni Ariyamani, Ariyamani. अलावा कुंदन Kudani, का बेटा सिड है। ntukibagirwe ko Gakara ari umuhungu wawe. Yego, umuhungu wanjye. नहीं। धर्म पत्नी जी। Ntabwo Ariyamani ari we muhungu wawe. अपने Mukobwa wanjye mwiza rero, से बेहतर होगा kugira ngo ujye uhishira amakosa y'umwana wawe, Aryaman से कुछ ajye umubwira akigira kuri Ariyamani मेहनत करके ingeso nziza. उसको खड़ा किया है। Reba, kuva ku myaka 16 Ariyamani yarakoze agera kuri kampani, किसी काम का ariko uyu muhungu ntacyo amaze. नहीं संभाल सकता। Nta nubwo ashobora kuba yakita kuri bizinesi. Tumuvugisha amenye ubwenge, areke kuncura umwuka. Hey! Garagara ko hano harimo ihangana. Icara mwana wanjye tuze, sibyo bébé? Hasi mu magute natuza. बेटा था वो, अब दामाद बन के हमारे Uriya ni umwana w'inshuti ya papa. Sir पे नाचेगा सब। None agiye kuba n'umukwe we, byose azabidutwara. Wewe ure kureba neza, azabidutwara, azatwambura, ntabishobora. शादी होने नहीं दूंगी। Nta nubwo nibutumwa ubu bukwe bubu. Aryaman को तुम्हारे पापा की नजरों से कैसे Ndazi uburyo ndibusebye Ariyamani imbere y'amaso ya papa we wacu. Tugaruka aha ngaha. Ariyamani hari umukobwa wamuhaye lifuti. Umukobwa yarebye muri rétroviseur abona Ariyamani w'ibogari waturutse i Kigali ageze mu cyaro, asa nk'uri kure mu ntekerezo. Umukobwa araparika, umukobwa mu cyaro. तो आपसे। Ese ngira ikintu nkubaza? Mbaza, nta kibazo. आंखें बहुत खाली। Amaso yawe ko ni kubona uri kureba nk'utari hano. परेशानी है? Ufite ibibazo? नहीं, अगर कोई परेशानी है Wambwira, nta kibazo buriya njyewe. मैं द्वारकाधीश जी के पास जाकर आपके लिए Njye rwose njya mpura n'Imana Krishna, nayigusabira rwose kandi iranyumva. नहीं उठा रहे। Nubwo njye atafashe mu minsi yashize, ariko yagufasha. अपनी किस्मत खुद बनानी पड़ती है। Nta mpamvu reka. इसलिए मैं किस्मत में नहीं, मैं Njye nizerera mu mbaraga z'umuntu, ntabwo nizerera ngo mu bintu by'Imana ngo izagena igeno ryacu. उनसे सिर्फ इंसान बनते हैं। Imana icyo yakoze ni kimwe, ni ukuturema gusa, kuko iyo aba yita ku igeno ryacu ntabwo iba yaratumye. Ni ukuvuga ngo niyo Imana iyo ari igena igeno ryacu, मेरे ntabwo yari kwirirwa iduhereza imbaraga n'ubwonko bwo gutekereza. Ay, Yari kureka byose bikijyanamo nyine. Mohan जैसे बात कर Aho uri kuvuga musaza wanjye Muhani. कट्टी चल रही है। Hasigaye yararakariye Imana yacu muri ino minsi. Bakureke Muhani, ninamuka. Reka nakoze ikizami ngatsindwa, kandi nitsindwa papa, papa, papa yatangiye kumva muhani bamuhamagara. Hey! Ndetse aho navuye, aho navuye. तो जान ले लूंगा तेरी। Nutsindwa ndakwica papa, papa, ngomba kujya mu kizami. Sayiruka kubita umutwe ku gikuta, muzunga muzunga, mwana azongera, mwana azongera. Hey! Arazongera, arazongera, intege ziramushirana, ajya hasi jaga down. Ku ishuri barasonnye, avugije icyuma binjire mu kizami. Mwaramutse rwose mwarimu. Batangiye gutanga ibizami, gutanga ibizami. Mohan कहाँ है? Muhani ari hehe se? नहीं आती इस लड़के को। Ariko nta soni agira pe. इतनी मेहनत करके सिर्फ Sikora umushiki we akora cyane kugira ngo amwohereze ku ishuri, भाई नहीं है। ariko ntabwo abyitaho. अरे हाँ, where are you? Ariya uri hehe? रह गया ये। Se yaba ari heha? Aba ari kuri telefone. Tension क्यों ले रही हो? Hasi ku kindi kona wahangayitse. चीजों की Muramu wacu araza kuza. मेरी बहन ही Hasi uri umuvandimwe wanjye cyangwa uri umusazi? Plan कर रही हूँ। Maze igihe kinini muri gupanga ubukwe preparation, by'ama make up. Perfect wedding. Reka ubukwe bugenda neza. Wedding shoot वाले। Ariko reba we yabuze mbere yuko dushutinga amafoto y'ubukwe. Ketan, come. Ketani, ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano. Arya कहाँ है? Ari amahana ari he? Ariyo wacu. लग नहीं रहे। Namuhamagara ariko ntanyitaba. एक खास नहीं, bathroom schedule. Waba uzi ibiri kuri calendrier? वो नहीं लग रहा है। Ushakishe ahantu yaba ari. Find him. Mushake rwose, mana yanjye, mugire vuba. He, Where is your राजा जी? Hasi mwafotoye, mwafotoye. File से डिलीट हो Ese telefone yanjye nkeneye guhamagara. चाहिए। Yes. Nkeneye telefone yawe. Ngabakira, hakira nyagasani. Mukobwa n'utwasamutwe. Sunlight चली जाएगी तो फोटोज अच्छी नहीं। Aha rwose izuba nirenga tutarafata amafoto, ntabwo ari buze kuba aryoshye. सन पकड़। Ese ninjye ndi buze kugarura izuba? मैंने तुम्हें हायर किया है। Wari njye naguhaye akazi, ni we wampaye akazi ku buryo ntege kuko gakorwa. Phone. Eh? Yego cucu. खड़े क्या हो? जा। Ase hari ku cyo agasanga arajya gushaka ariya mani cyekariwe. बेचारा। Cucu gusa. परेशान कर दिया इतना। Yego, kubera icyo umubangamira? भाई का चमचा है, इतना परेशान कर। Kubera ko nyine ari agakinisho ka musaza wanjye. Come on मेको, तेरे बड़े Hakora nanone musaza wacu mukuru समझ नहीं bagakwiye kumva ibijya mbere ahangaha. करते हैं, तेरी फिक्र करते हैं। उनकी चाहिए care, फिक्र। Icyo yitaho gusa torture लगता है मुझे। kudutonganya gusa. Uzi ukuntu bimbangamira? Udusarisa tubiri turi hano akwereka wazanye तो अपने मंजिल yamani. Ndatekereza aho wari ugiye. रिक्शा लेके चले जाइए। वो क्या है ना, मैं आपको Aho ngiye, ngiye ndahageze. मुझे पहले ही बहुत Mwe rero और ujya ज्यादा gushaka uburyo utegera ahandi. पता नहीं कहीं ये खड़ूस मेरा पैसा ना काट ले। Yego rwose, ndetse nkomeje gukererwa bankata amafaranga. मतलब Si ukuntu abakire bikunda. 500 रुपए में खरीद के खा लेंगे। Bavuga ko ngo batwishyura menshi, rero bikaba bituma खरीद के 10 रुपए मजदूरी। Abumva ngo batwishyuye amafaranga menshi ku buryo badukoresha cyane. Hasi ujya utekereza mbere yuko uvuga. सोचना। Ese kubera iki natekereza mbere yuko mvuga? बाकी भूल चुक माफ। Iyo uri kuvuga ubundi wagakwiye kuba uri ufite ugambiriye icyiza gusa, nta mpamvu yo gushyiramo ubwenge. Mukobwa yiciye ahangaha, aje mu kiraka ndetse atabaye umwana wo mu ngagari, ni Ariyamani. Hehe, katurore gusa ntabwo azi neza ko uwo yari atwaye ari we baki agiye ubufasha mu bukwe bwe. Gise gutyo wumvishe bavuga ngo Ariyamani ari hano. कहाँ रह गए थे आप आर्यमन sir? Ha, wari urihe nyakubahwa? Call. Harabye se wari kuvuga ngo nyakubahwa? आपको पता है ना इधर pre wedding shoot है। Se ntabwo wari uzi ko ugomba gufata amafoto mbere yo gushyingirwa? Ananya yarakaye, uyarebye neza wiyose asa nawe umunwa amutera w'itiku. Niwe bosi, niwe bosi nyabagasani, nyagasani we. ये बिना बारिश के कैसे भीग गया आप आर्यमन? Hasi kuki ndi kubona wuzuye amazi? बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी है, इत्मीनान से सुनो। Afite inkuru itangaje, ndaza kuyikubwira nyuma mu kanya ko kuruhuka. Hehe. Dore ko mukobwa umuntu yahoze avuga we yataba yatabizi, akamuteraho umunwa avuga ngo bakire ni abatindi, dore ngo niwe aje gukoraho. Hey. Sir, sir. Nyakubahwa, mbabarira, mbabarira. ज्यादा ही बोल दिया वो। Navuze menshi cyagiye ndi kuza. आप ही आ। Ntabwo nari nzi ko ari we Ariyamani rwose. Hey. Sorry sir. Wavuze menshi ngo sorry. कि भगवान ने दो Mana yanjye, kuki wampaye amatwi abiri बोलो। ukama umunwa umwe, ariko nkavuga byinshi kurusha ibyo numva? Mana yanjye nyagasani. Umunwa wanjye kuko umunwa wanjye kararakaye. भाई रुकना अरे Wari uri he? Tu Kapiro, Kapiro. अरे घर में इतने सारे मेहमान हैं Ahangaha hari abashyitsi benshi, abakobwa bakisanga, जाके मत byose bikeneye kuba byashyirwa ku murongo. अरे जा भाई जाके Genda vuba, ukire vuba vuba, kira vuba se. एक Eh, buretse ariko, buretse, buretse, buretse. Ah, कैसे गई तू हाँ? Kuki uri kubona watose? समंदर में ना Ariko nabona usa neza. तो Nyamara wemeye nyuma y'ubu bukwe, njye nagucangamo हाँ? igifiyansaye tugakora ubukwe. पर एक प्रॉब्लम है। Twabikora, ariko ikibazo ni kimwe. Ikibazo ni ikihe se? ये Njye Kabera ngikemure. उम्र नहीं हुई है शादी की और Ntabwo ndi mukuru bihagije ngo nashyingirwa, शादी की। Ariko wenda ndabona warashaje Wedding. Uburyo warenze igihe cyo gushyingirwa, wari kuzana burage. अरे जा जा। Ujya mu kazi se vuba, cyangwa wenda ukazajya ukina n'ababosi twakwirukana. Aryaman sir को सॉरी बोलना ही होगा। Ngomba gusaba imbabazi Ariyamani. निकाल दिया तो फिर मेरे घर का खर्चा कैसे चलेगा? Mwese nzita ku byo mu rugo gute nimbura akazi? कैसे भर्ती कराऊं? Mawuhane nzamwishyurira amafaranga yo kwiga kubyina gute? Yabimusezeranyije. वो भीग गए तो सर्दी तो लगी होगी। Eh, wasanga bosi yakonje cyane kuva yaguye mu mazi. उधर ही माफी मांग Reka ndebe icyo nakora kugira ngo musabe imbabazi. Kize gutyo yagonganye nande na DJ Gakara. Sorry. Mbabare, ntabwo nakubonye. Gakara arareba ya. Ha, ha. I'm sorry. Ntabwo nabishakaga. Garuka ngaha kuri Ariyamani Bogari koko. Kora ahangaha yatangiye kwibuka agakobwa yiboneye ko mu cyaro disi kiberaho mu isi yako y'amahoro, ukuntu kamutabaye kakamukura mu mazi. सुना कि थोड़ा खड़ूस है, सड़ू है। रहते कि Ndetse akibuka n'umunwa kamutewe, numvishe ngo bosi ngo ararakara cyane. Ariya do aho bagiye gushyingirwa. Smile कर रहे हो? Ha, kore ko ni kumwenyura ra. ये चमत्कार है या सपना? Se, naba ndi kurota cyangwa ni ibitangaza? तुम अंदर आने से पहले नौक नहीं कर सकते। Hasi ntabwo wakiga gukomanga mbere yuko winjira. बचपन से जानते हो मुझे। Urabizi kuva nkiri muto. नहीं समझे। Se, ntabwo ubizi. पूछते कि नहीं ऑर्डर देने। Ntajya nsaba amabwiriza cyangwa nkurikiza amabwiriza. अब मैं तुम्हारी Njye nako umugore wawe rega ntacyo kumisha. Wife talk नहीं करती। Hano abizi umugore ntabwo ajya akomanga agiye kwinjira mu cyumba umugabo arimo. कहाँ थे तुम? Ahubwo se mbwira, wari urihe? Ananya में पानी में तुम्हें पता था Ananya आज हमारा pre natose. Wedding photo shoot है। Ko wari uzi ko turi buze gufata amafoto? करना पड़ा। तो फोटोशूट कल कर लेंगे okay. Reka amafoto tuzafata ejo, sibyo? और आज Hanyuma se uyu munsi dinner. Tuze gusangira mu buryo buri romantique. और तुम्हारे डैड के साथ एक डील भी साइन करनी है मुझे वो भी। Uyu munsi turaza gusangira na papa lunch nimugoroba, ariko nawe urabowa. आज सिखाना पड़ेगा। Hase wakwigisha kuba romance. इतनी सुंदर है तुम। Ariko ufite amaso meza. He, wagira ngo ni rake. आपकी आंखें बहुत Wavuga amaso yibutse uwamubwiye ati ndi kubona usa nk'uwagiye kure, हैं आंखों में। nkaho udafite ibyishimo. Sir मैं ना आपके लिए Washanga बना के ahangaha noneho ufite akantu kuko muturisha agize gutya. Sorry. We, mumbabarire, buretse urinde. Knock करके नहीं आ सकती थी? Ntabwo wakomanga mbere yo kwinjira. वो Mumbabarire rwose. मैं यहाँ शादी Ndi hano kugira ngo mbafashe mu bukwe. तुम स्मॉल टाउनर्स को ना बिल्कुल मैनर्स नहीं हो। Cyakoze udukozi duto duciriritse ntabwo tuzi kwita ku bintu pe, nta n'ikinyabupfura. Manager से। Ndavugana na manager wawe rwose. Harya witwa nde? Sorry. Mumbabarire mabuja. दरअसल सर भीग गए थे ना, तो मैं उनके लिए तुलसी काढ़ा बनाकर लेके आई थी। Bosi nyine yasa nk'uwaguye mu mazi, nawe muzaniye umuti wo kumufasha, शादी में sir kuko aramutse arwaye अच्छा नहीं लगे। ntabwo ubukwe bwaba butabaye, ntabwo twahembwa. We waruhamye. अरे Hariya mama hitasi mwana wa बताया तू भीग क्या था? Hari umuntu wambwiye ngo waruhamye. मंदिर के बाद जो समंदर है। Nyine hafi y'urusengero hari hari umwaro, nanyerengwa mu mazi, waguye mu nyanja. आता ही नहीं है। Mbese mwana wanjye kutazi koga? कहीं चोट तो Wakomeretse se? माँ मैं बिल्कुल Mama meze neza, nta kibazo. दरअसल मुझे Mu by'ukuri मुझे कृष्णा ने बचाया है। Krishna yantabaye. Krishna यानी कृष्ण भगवान? Imana yacu Krishna se? Oya mabuja, ntabwo ari Imana Krishna ubwe, ahubwo ni umukozi wayo ari we njyewe nyine witwa Krishna, icyamamare muri karitsiye baranzi. Eh, niwe wantabariye umwana. तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। Wakoze cyane mukundwa. तुमने मेरे बेटे की जान। Watabaye ubuzima bw'umuhungu wanjye. भगवान तुम्हारी भी हमेशा Imana yacu ihore iteka gise gutya nawe yumva. तुम्हारे भी कपड़े गीले। Nyine yawe ndi kumva nawe ikonje n'imisatsi yawe. तुम कपड़े बदलो। Aho ugenda ujye guhindura. Madam वो कपड़े Ntabwo nabikora. और मैं अभी Njye ntakiri mu rugo कर सकती ना। kandi sinasiga akazi rwose. खड़ूस। Aramutse agiye hari umuntu wamukata amafaranga y'akazi. माँ, मैंने पिया के कपड़े तो दे सकता। Hasi buriya twamuha imyenda ya piyara akiyambarira. Come on, Ariko nawe कैसे पहनेगी? Kuki yakambara imyenda ya piya? मुझे लगता है कि दोनों का body fit एक ही है। Ese we simbona banganara? Correct. Ntekereza bakambarana. Fit same है, हैसियत नहीं। Reka nubwo bashobora kuba banganira mu mubyibuho ariko ntabwo inzego zingana. Nyumva rero. Arya की जान Wakoze cyane gutabara ariya wanjye. आके ही change करनी। Ikintu ugiye gushaka imyenda yawe uhindure, sibyo? Urabyumva? Hey! Ngeze gutya uhamagaye. दादी। Mama, nyogokuru. अरे तू छोड़, दूर है मेरे से। आप दूर। We mukecuru y'iyo nka. एक minute. Ayiwe, ayiwe, mukecuru, mukecuru, mukecuru. कहा था खुद से गाय Hasi kuki wagiye gukama inka wowe ubwawe? काम करने की। अरे Ku myaka yawe ni gute wabikora? गाने दे रही है, अब अरे दूध कैसे निकालेंगे? Iriya nka ntabwo yakemera ngo nyikame. Mummy ji, Mabukwe. सिर्फ यही एक सीधी साधी शांत गाय जैसी Ariko nawe wajya ureka nkabigufasha? Eh? Uri kwigira nkaho ari njyewe. सकती है, चलाते रहो। क्या हुआ आपको? ठीक है आप? Ese umeze neza? मन्नत मांगी थी Nararahiye जी की सारी पसंद kugira ngo nzatanga दूंगी। Amata nyahereza Imana yanjye Krishna ibyo kurya. निकाल पाएंगे तो बच्चों का तुलादान कैसे? Ariko iyi inka ntabwo iri kwemera ngo nyikame kandi aya mata niyo nzakoresha. नहीं। Mwese wakomeretse? Hoya mwana wanjye. उनकी चिंता मत कर। Wihangayika. नहीं तो क्या हुआ? Amata nimba atabonetse मक्खन और tuzatanga bata अभी बिल्कुल ndetse na ghee. ये सब भी उच्च कोटि का दान है। Rwose muramukazi wanjye ibyo avuga ni ukuri. और फिर चावल भी, उसका भी बहुत महत्व है। Rwose tuzakora ibishoboka byose bigende neza. के साथ दूध के दान की भी मन्नत। Ariko nari narahiye kuba nzatanga n'amata. क्या वो करना तो पड़ेगा ना? Kandi mba naratanze isezerano ryanjye ku mwana. Abi- Nzabikora. Mwegeze hino ino nka. जो दूध निकालने दे, हाँ? Nabizaza kwemera nyikame. कर रही हैं आप? Oya, oya, ntabwo nabikora rwose. Kara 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 kara, nta handi nakura indi nka rwose. दूध चाहिए तो Ariko niba ukeneye amata Dude ho- ajya kuyakugurira pe ku ikaragiro. दे दूंगा। Amata ushaka rwose. दूध की Ntabwo ari ukwemeza ariko wakibwawe. शाम तक मुहूर्त रुकेगा क्या? Bigomba gukorerwa igihe cyiza. दादी, आराम आराम से आप Nyogokuru rero tuza. मत लीजिए, मेरे को चल Ngiye gutegura ikintu cyiza. थोड़ा आराम की Wetekana. गई होगी। Ushobora no kuba wakomereka. मैं देख रहा हूँ। तुम देखो बेटा। Reka tubyiteho rwose. कर रहा हूँ। Genda uzane intebe hariya mana ataragenda ngeze ahangaha yasanze ari uwazanye ahita ngo ni imvumba ni iki azanye icyotezo ndetse azaririmba indirimbo z'ibisingizo. Hey! Aza hano gake gake. Aza asanga ya nka yigize kabushungu idashaka ko bayikama bose babireba arabanza arayagaza ayivukira amahamba. Kandi hari abana batazi ngo amata aturuka he, bazi ngo amata ava ku igare bava no ku ikaragiro bose barareba ukuntu umwana inka yari yasashije imigeri ayekerewe byoroshye. Hey, nkama we ntari ibikore ntari ndetse aza kuvuga ugananya ni ugukamisha yombi ni ukuvuruganya. Tugaruka ahangaha ariko Mohani ku ishuri hari aho yakubise umutwe ku isima ahita agwa igihumure. Episode ni iya kabiri ndetse musanisa ni www.bestfilms.com. Iyo website usangaho filimi zisobanutse zisobanuye zasoze batandukanye by'umwihariko filimi z'ibihinde nk'izi ngizi nziza, amaseason y'inyakoreya meza, love story nziza, amacartoon ndetse n'ibindi bitandukanye. Capa kora shyiraho ndetse nanjye nkurashyiraho. Ese hari ikintu wari uvuze ra? Yaravuze ngo ari kubikora neza. Oya, ntacyo. Oh my God. Wa mana yanjye. अपने पास? No. Ese Imana igusubize mu ijuru se? Mumbai. Oya, isubize muri Mumbai. तो cocktail. Tuza kuba turiyo Tina. twari kuba twifitiye ikirori kirimo za cocktail n'ahangaha inka se ni ibiki? Mwana w'ijosi kumubwira ngo amata. गैया तो माँ होती है। Erega mubyeyi भी माँ inka ni nk'umubyeyi. Muna तो मना नहीं Iyo hari ikintu ugiye kubaza cyangwa se gusaba umubyeyi ntabwo ashobora kwanga. कर सा बच्चा बनकर। Ukeneye kuba wabimwumvisha n'urukundo. जीती रहो बेटी। Imana iguhe umugisha. से आज मेरी Urakoze cyane rwose, ibyo narahiriye Imana ngiye kubishyira mu bikorwa. Wahagire mu gihe nk'Imana yacu Krishna. नहीं, पर दूत हूँ उनकी। Njye ndi umutumwa wayo, ndi intumwa y'Imana Krishna. Yariye Mana kabiri. की रस्म। Reka tugende dusoze ibyo twari twagambiriye gukora. Baje ahangaha ndetse n'inkunga bagomba gutanga ni imfashanyo nako iremereye kimwe n'uyu mukwe n'umugeni. Gusa Ariyamani ntabwo ari gukura ijisho kuri uno mukobwa ndetse n'umufungo ugashyirwaho. Hi! Aho ni ibirori by'abakire sha, by'abakene muba muri gukorora umusaba nk'umusururu mutongana ngo sanarashanguriya ngo ntabwo yatwerereye, ngo niyo mpamvu atagomba kuza ahangaha, ngo ntabwo agomba kunywa. Baje gutera uturabyo ndetse n'ikirori kimeze neza, barishimye. Filime ntabwo turayitangira. Uyu telefone yarasonye, telefone isonnye. से फोन क्यों आया? Ndabona ku ishuri rya Muhani bampamagaye. Hello. Yes, hello. Sinzi ikintu bamubwiye. Mwibuke Muhani twari twabonye hari ahantu yafungiwe ndetse yahwereye, ntabwo abashije gukora ikizami. Nyagasani. Hey! Mukobwa amakuru yamugezeho. Episode ni 2 ndetse nta nuko tuyisoshe. Abantu banje dore muzikurikira episode ya 3. Jedi Rocky Prophet.